ikaze muri iki gitondo cya kare cyo kuri iki cyumweru ni ku itariki 29 z'ukwezi kwa gatatu 2026. Byifashe bite, bihagaze bite? Ni amakuru akomeye aho magingaya imiryango mpuzamahanga yagiye itangaza bamwe mu ba FDLR bakomeye bubatse inkingi zikomeye mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Dore impamvu nyamukuru rero ibikomeje kugenda kuba bigaragara kandi bikomeje kugenda bivugwa n'abatari bakeya. Abenshi bati umuti ushobora kuba wabonetse nyuma y'uko bafata bamwe mu bakomeje kugenda bazengereza ishyirwa mu bakorwa cyangwa ibahirizwa bikorwa rya bamwe mu basize bakoze amarorerwa mu gihugu cy'u Rwanda. Uramenya umuntu kuwundi, umenye ibyo bakora ndetse umenye uko situation ihagaze. Ibi byubuye nyuma y'uko n'ubundi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitegetse igihugu cy'u Rwanda kukura ingabo zabo ku mipaka cyangwa iziri mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo vuba bidatinze, ndetse igategeka AFC M23 kuva mu bice byose bigiye bitandukanye uyu mutwe wa AFC M23 bagiye bafata. Bamwe bati ese AFC M23 iragana he, irajya hehe? Abandi bati ibyo ngibyo aho bagana muzi yuko abaturage bari muri uriya mutwe wa AFC M23 abenshi nabo muri biriya bice n'ubundi basa nkaho bagiye bafata, ndetse bakavuga yuko batagomba gusiga ubutaka bwabo nta n'ahandi bemerewe kuba bajya. Uruvange rwa bamwe mu basirikare cyangwa rwa bamwe mu bagize icyama cya AFC M23 gikomeje kuba urujijo ku batari bakeya. Nubwo byose biri kwibazwa, imirwano ikomeje kuavansa. Ati ni mu kahe gace? Ni mu duce tugiye dutandukanye aho bita muri mubwo twahita nko mu cyaro, aho bita Kabuhanga, aha ni muri teritwari ya Nyiragongo, muri groupement ya Kibumbu. Byifashe bite, bihagaze bite? Imirwano irakomeye kandi irakomeje, kandi murabizi ko bino bice byinshi byerekeza umujyi wa Goma. Umujyi wa Goma wakomeje kuba ikibazo gikomeye cyane. Uramenya akantu ku kandi, umenye uko situation ihagaze, imirwano kubera muri ibi bice ese niki kibitera. Ni mu gihe kandi turi burebe Masisi ku rugabano rwa Warikare na Masisi, turebere hamwe uko situation ihagaze. Amakuru yo ni menshi, turareba imirwano ikomeye iri kubera muri Plaine de Ruzizi, aho bivugwa ko AFC M23 yakoze amateka muri kiriya kibaya cya Plaine de Ruzizi. Ni mu gihe kandi nubwo byose biri kuba, abaturage bo muri Minembwe bakomeje guhura n'uruva gusenya nyuma y'uko n'ubundi drone ziri gusya zitanzitse. Ni mu nkunde rero tuze kumenya akantu ku kandi ku byo maze kubabwira, ariko turi busobanukirwe byimbitse ibyo ngibyo ndi kuvuga mbivuze mu mpfunyapfunya, bitewe n'uko turi bwakira umuroko informa Bwana Bizima akaduha ibyo nizo nuko situation ihagaze, ndetse n'ibikomeje kugenda biba n'ibikomeje kugenda bigaragara, ndetse n'ishusho rusange iri kubera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mbere na mbere ariko reka mbanze nkushimire nkwifuriza amahoro y'Imana yo wahisemo kubana natwe. Ikindi nawe ukiza bwa mbere, nta kindi usabwa uretse gukanda subscribe, nyamuna ukibuka gukanda like, bityo ukaniyongera mu muryango mugari wadahema kumva amakuru acukumbuye kandi yizewe. Nge muri kumva kandi tugiye gukomezanya, ndi Damiha Umugisha. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Bwana Bizima. Bwana Bizima, waramutse neza? Nakeye neza. Icyumweru cyiza Bwana Bizima. Yego icyumweru cyiza. Yes, biravugwa yuko umuti ushaka kuba waba ugiye kuboneka bitewe nuko hari message nabonye ivugwa ko aba FDLR Kinshasa bagiye gusa nkaho baboroka bitewe n'uburyo ki bafite kubitaho bikomeye cyane. Bamwe muri abo hari uwo bita Lieutenant General Iyamuremye Gaston. Uyu nguyu yarazwi cyane, azwi ku izina rya Byiringiro Victor, azwi ku izina rya Rumuri. Ibi ngibi bikaba bivuga ko ari inshuti y'akadasohoka kuri leta Kinshasa, ariko bikaba bivugwa ko ashakishwa na ONU Security Council and the United States. Ni mu gihe hari n'uwo bita Moise Izabayo. Uyu ngo akomoka Gisenyi muri Rubavu. Abangaba ni abagiye
bavuga ko bakenewe. Hari no bita Major General Bunani Daniel, wenda uri bumfashe kubasobanura kuko ongewe na makuru ya Zandani ya bamwe bagiye basohoka, ni message nabonye. Aho bita Augustin Omaniragaba, hari aturuka za Ngoma. Hagiye harimo abantu benshi bagiye baturuka mu bice bigiye bitandukanye. Aba rero ngo ni abarwanyi bakomeye bo muri komba bita military wing force combat, abacunguzi bita foca, bakaba bagizwe nyine bayobowe no bita Major General Pacifique Ntawunguka, bakunze kwita cyangwa batazirira akazina ka Omega cyangwa ngo bamwita Nzeri Israel. Hari noneho na Major General uzaba akiriho Cyprien. Abangaba bakaba bakorera n'ubundi, harimo n'abarikorera muri FDLR muri Intelligence Chief or G2, wo bita Brigade General Uwimbabazi Sebastien na Kimenyi Gilbert Nyemba. Abangaba ni abakorera mu rwego rw'ubutasi, ndetse hakaba ari na groupe ya Mentonade Militaire Training Academy headed by Brigade General Hitimana Bernard, also na Mutabazi Frodouare Manzi. Hari noneho another senior figure in the movement internal structure is Brigade, uyu nguyu bamwita Brigade General Rishirabake Bernard. Uyu akaba azwi nka Shima Dodo Serge. Hakaba noneho ari FDL's most notorious commanders bita Lieutenant Colonel Rurakabije Pierre Celestin. Akaba hari n'undi bita Samba Guillaume, akaba n'umuyobozi wa Militia Special Force Unit de Commando Recherche d'Action et Profanda, yo bita CRAP. Uyu akaba ari also promina, akaba ari Koloneli Kubwayo Gustave. Hakaba hari n'undi bita Koloneli Ndatubuhoro Ernest. Bwana Bizima ni bamwe mu bagize itsinda rigari rya FDLR bivugwa ko riri muri biriya bice, kandi akaba ari bo batuma intambara zikomeje kuba mbi cyane ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bwana Bizima, ngira ngo ushobora kuba ano mazina nawe aho muherereye mushaka kuba muyumva, kuko ndumva twe batajya kuyandika wenda mutayumva, kuko buriya nzi neza yuko mu bice mubamo abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda nibo benshi kuruta abakoresha izindi ndimi z'amahanga. Akaba ari nayo mpamvu leta y'Kinshasa cyane cyane ababa mu bice bigiye bitandukanye batavuga Ikinyarwanda bavuga ko n'ubundi bamwe batuye muri ibyo bice birimo AFCM 23 bakaba barabatwerereye igihugu cy'u Rwanda. Ni impamvu ikomeye n'ubundi yuko bamwe batuye muri ibyo bice byose usanga igisekuru cyose kivuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ndumva abo bantu ayo mazina utayoberwa, kandi utayoberwa uko wenda ibice bagiye amaoperasiyo bagiye bajyamo n'ibiki. Ndagira ngo wenda nko mu minota nk'ibiri mbere yuko tujya kuri frontline utubwira uburyo ki abo bantu wenda imyitwarire yabo mu bice bagiye bageramo muri ibyo bice byo byaba muri Sud Kivu cyangwa nimba harabageze muri Nord Kivu. Utubwire uko situation ihagaze y'aba bantu bazengereje cyangwa bakomeje gutuma umutekano uba mukeya muri ibyo bice byo muri zone ya Nord Kivu ndetse na zone ya Sud Kivu. Abenshi muri aba bari muri Nord Kivu, ariko ubundi ni ibice bamazemo igihe kandi bakorana na FARDC, kuko harimo n'amazina hano rwose ushobora no gushakira mu bice bya FDLR n'ubwo bafite izi nshingano, ariko ugasanga bamwe bari Kinshasa bijyanye n'imirimo bakora. Akenshi rero abangaba kubagarukaho wenda mu buryo ubasomeye hamwe, ni abantu igihugu cy'u Rwanda gihora
gishaka cyane kubera ibyaha baregwa, kandi ubona ko bakuriye umutwe w'iterabwoba wa FDLR ushakishwa na uriya muryango uvuzeho mu kanya. Ni ikintu ubona ko nk'abanyabyaha kandi n'ubu nibyo barimo, kuko muri Kongo bari ni mu ngaruka nyinshi z'impfu z'abaturage ndetse no kwiba, harimo n'ibindi byaha byinshi cyane byagiye bikorwa nabo kuva mu myaka yose bari muri iki gihugu, kandi ubona ko bakimazemo igihe, kuko nk'aba bayobozi bamwe muri bo bagiye bahunga 94 ari bakuru banafite n'inshingano. Rero ni abantu bazwi cyane, nko ku Rwanda ruba rubazi kandi aribo bavuka baranahakoreye ibyaha byinshi, amazina yabo bazwi cyane. Ubona ko na n'ubu kandi bigikomeje, kuko imirimo baba bafite muri ibi bice akenshi uretse nk'ubu bari kujya muri operasiyo bihuza na FARDC, ariko mu bihe bindi usanga bararangwaga n'ibikorwa bibi gusa cyane, kandi na n'ubu bakibikomeje, kuko na n'ubu bizi ko mu bijyanye no guhohotera abaturage cyane nko mu bice uzumva bivuyemo M23, akenshi abahutazwa akenshi babikorerwa na FDLR, kuko iri mu bice byose bya Nord Kivu kandi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, kandi aba nirwo bumva neza. Rero kubaza amakuru neza y'umuntu wari inshuti za M23 cyangwa bagiranaga komunikasiyo, nk'urugero urabona ko hari n'igihe baba mu gace k'isantere kabamwe amasoko, ku buryo hari ibyo bakenera ugasanga bagiye bihuza n'abaturage b'abacuruzi cyangwa se babasha kubagezaho ibyo bakeneye. Rero bene aba ngaba iyo habayeho gusa naho M23 itakaza mu gace, FDLR ababumva iyo bahageze rwose umuturage nk'uwo ntabwo asigara ahumeka, ndetse akenshi babicara n'umuryango. Ni abantu rero ubona ko kubagarukaho cyane bakanashyirwa ku rutonde nkuru, ni uko hari ibyo bagirizwa kandi bashakaho banabazwa cyane bijyanye n'ibyaha bagiye bakorera muri iki gihugu, ndetse bamwe bakaba baranabikoreye no mu gihugu cyabo cy'u Rwanda. Yes, Bwana Bizima, rero biravugwa yuko muri aka gace ka Buhanga, ari muri teritwari ya Nyiragongo muri groupement ya Kibumba, hari imirwano ikomeye iri gusakiranisha n'ubundi n'ihuriro rya M23 ndetse na bamwe mu Wazalendo na FDLR, kuko ngo FDLR ariyo iri gutegura ama operation muri ibyo bice. Niko bimeze, ni operasiyo ziri gutegurwa cyane, aho bamariye kumenya amakuru ko uribuka mu bihe bitambutse ko hagiye haba research zikomeye cyane mu baturage hano za Tongo ndetse no mu nkengero za Kiwanja hamwe hatuwe, gukomeza kugera za Kisegura hose mu bice santere zaho nyinshi bagiye basaka nk'abaturage, ndetse banakurikirana amakuru ku bakorana na FDLR ndetse na Wazalendo muri ibi bice. Icyo rero nicyo cyatumye iyi koalisiyo isa n'igira umujinya cyane mu bice iherereyemo, yaba pariki ya Nyiragongo cyangwa iya Virunga ndetse n'ahaza Rwindi hose hari amashyamba ubona ko bafite nk'ibirindiro bamaze nk'igihe. Babaye nk'ababikora byikubagaho, batangira gupanga operasiyo zitunguranye bijyanye n'uburyo bari bamaze gukurura amakuru ko M23 igiye kubasanga mu birindiro byabo, kubera operasiyo yateguye kandi iri gukora ubona ko ikomeye cyane. Rero ni ikintu ubona ko batangiye gukora operasiyo bagaba ibitero mu bice byo hanze cyane hatandukanye, basohoka muri aya mashyamba mu buryo bwo kugira ngo bo basa n'abasabota bakumire ibikorwa byo kuba bagabwaho ibitero babasanze aho baba, kandi babashe no kwibonera ibi bafasha mu bijyanye n'ubuzima, yaba ibyo kurya cyangwa ibindi byose bakeneye mu gihe bitegura ko bashobora gutinda muri iri shyamba, kandi bafungiye mu bice bimwe bijyanye no kubona ko M23 yabaye nk'ikora ikintu cyo kubaguta mu bice byose bibahuza n'abaturage. Yes, Bwana Bizima, nibyo, ariko nubwo turi kuvuga utu duce, biravuga yuko hari n'utundi duce bita Pizza Congo. Utu duce nge ntabwo ntusobanukiwe neza. Hari uduce ni bamwe mu bandakavazi banjye bita Bunyantege, agace ka Kirumba, ndetse ubona yuko byamaze kujya no mu duce twa Minova, aha akaba ari muri Karehe. Bivugwa ko imirwano ikomeje kuba mibi cyane, ubona yuko iri gusatira n'ubundi. Wanyandikiye ambwiye ko ari Kits la ville de Bukavu approche
prochainement. Urumva ko bivuga ko ino mirwano ishobora gusatira n'uno mujyi wa Bukavu. Maginga ya ibintu biravugwa yuko byamaze kuba imberenge, ndetse abandi bati gupuringa kwa AFC M23 bari kwitegura intambara karundura kandi zabikomeye ishobora kuzarenga izigeze zibaho mu bice bigiye bitandukanye. Bwana Bizima, urabibona ute? Kiriho nuko ubona ko ibyo bice hari amakuru make ari kuhavuga, ariko ni amakuru yabaye nk'aho ashidikanywaho n'abantu benshi cyane, kuko ibyo bice uvuze n'ubundi hari amakuru agaragaza ko M23 yo yatanze amakuru ko iri buze kubivamo ibyo muri Karehe, ndetse harimo n'uyu mujyi wa Minova iri mu birometero 20 birengaho uvuye Isake. Rero ni ikintu ubona ko abantu bose batabyumvisemo kimwe, ndetse banabirebye baravuga bati aha hahishemo byinshi ku gusubira inyuma kwa M23, ntabwo ari ugusubira inyuma, ahubwo ni amarenga ari gucibwa na M23 ku buryo umujyanye n'umugambi wabo bafite udasanzwe, kuko nawe ubwawe ntabwo wakwiyumvisha uburyo ki iyi Minova M23 yayivamo, kandi uzi Minova akamaro kayo, kuko ni centre ifite ihuriro rihuza Bukavu na Goma, kuko umuhanda principal munini uva muri Goma ukomeza Bukavu uca mu centre ya Minova. Nta yindi nzira yindi wabona udakoresheje ikiyaga cya Kivu uvuye Goma wabona ikugeza i Bukavu. Rero ukabara operation ziri muri Sud Kivu, ndetse ushyizeho n'uyu mujyi wa Bukavu kuzamuka za Kavumu hose, ukabona yuko babatandukanyije bijyanye n'utu duce baba bashubije batanarwanye. Buri wese yagiye abyibazaho, rero ukabona nta gisubizo yihaye. Ariyo mpamvu bo mu gutanga amakuru ko ahantu bari buze kuhasubiza barengejeho ijambo rivuga ngo bibaye kubahiriza amategeko kuri FRDC bagakora ibisabwa nk'uko natwe tubishyize mu bikorwa, nibwo aka gace bashobora kukageramo. Rero urebye iyi amabwiriza bashyizeho ni nk'amananiza, kuko bagaragazaga ko FRDC bitagomba kuba hari ibikorwa byo kugaba ibitero kuri M23 mu bice igenzura. Urumva kandi icyo nticyabura, kuko ntabwo babura kurwana muri Sud Kivu cyangwa muri Nord Kivu ngo hamara icyumweru nta mirwano ibayeho ku buryo iyi Minova bayivamo. Rero ni ikintu ubona ko abikoze ariho mu buryo bwo gusa naho babigira amarenga nk'uko byavugwaga n'abantu benshi kandi bagarukagaho, ariko ukabona ko ari ikintu utakwiyumvisha ko iyi Minova bayivamo ku buryo bugaragara bijyanye n'akamaro ifite. Bwana Bizima, nubwo habereye imirwano, ariko biragaragara ko n'ubundi AFC yamaze gusohokamo muri ubu bice, ndetse bikavuga yuko igisigaye ari umujyi wa Bukavu. Byagiye bivugwa, byagiye binagaragara, biravugwa yuko ari itegeko rikomeye, kandi nawe ushobora kuba warabyumvishije, byatanzwe na leta y'i Washington. Bwana Bizima, ko amaoperasiyo akomeye, ko nshaka kuhita tujyana muri Sud Kivu gahita tutubwira uko situation ihagaze. M23 aho ntiyaba yaragambaniwe? Kiri ahangaha cyo ni amakuru mfite nyayo ko utwo duce turi kugenzura ubu tuvugana, ariko aka gace ka Minova ko kabaye kagezemo FRDC cyangwa undi mutwe uwo ari wo wose, ayo ni amakuru yihuse yahita agira byinshi ahindura cyane, ndetse birimo gucika igikuba cyane ku ruhande rwa M23, kuko ni agace ubona ko nawe ugereranyije n'ibishoboka atari ibintu wahita wiyumvisha cyane, ugereranyije n'uburyo bagiye bakora ibintu by'ikotaniro mu duce turi aho duciriritse, kandi ari batwita utw'ingenzi nka za Prezero, ndetse n'iyi Sake ubona ko yaryanditse mu gihe cyayo bitewe n'imihanda yagendaga ihuza. Rero ahangaha kumva ko bahafite ni ikintu ubona ko wabara ko ari nk'aho ari operasiyo yaba ibaye nk'aho irangiye icitsemo kabiri, kuko Nord Kivu yaba ibaye nk'igice ukwacyo, Sud Kivu ibaye igice ukwacyo, ntabwo operasiyo zose wakoresha amazi. Aya ni amakuru ari buze kumenyekana neza ku buryo tumenya ngo nibyo koko cyangwa se sibyo mu gihe gishobora kuza, ariko ubona ko operasiyo zo zikomeye cyane. Tutarajya no muri Sud Kivu, hari amakuru ko n'ubundi kuri wa mugambi wa FDL Wazalendo bari muri pariki
ya Virunga n'ubundi ku mugambi wabo ejo wapfuye w'ibitero bari bafite kuba bagaba mu mujyi wa Goma n'ubundi muri ka gace ka Mugunga. Habereye research ku munsi w'ejo ikomeye cyane, abasha gusa naho bafatwamo abenshi mu batangaga amakuru kuri iki gitero cyari bugabe hano muri ibi bice, iza kurangira gise yarinze kuko bamaze kumenya ko byatahuwe kandi bakabona ko batabasha kuhinjirira amakuru M23 yafite. Rero icyahise gikurikiraho nuko ubu tuvugana amaze kwinjirayo operasiyo nshya cyane yahise isa naho ibisangirayo, kuko amakuru bayafite neza ko izo pozisiyo zitari ziri kure cyane y'ibi bice, kuko ubona ko bari kandi nk'abagiye kugira igikorwa kidasanzwe bakora, kandi mu makuru ahari cyari igikorwa cyo kubangamira abaturage ku rwego rwo hejuru, kuko nta pozisiyo n'imwe ya M23 barafite umugambi wo kugabaho igitero, ahubwo kwari gusa naho habaho kubangamira abaturage, noneho bikagaragaza umwuka mubi cyane muri uyu mujyi no kugaragara ko nta mutekano uhari n'uko abaturage babibwirwa buri munsi. Yes, Bwana Bizima, wenda mbere yuko utujyana kuri Plaine de Ruzizi, abenshi bafite amatsiko, abenshi bari kwase kugupuringa kw'iri huriro rya AFC/M23, aho niba barashyizweho igitutu gikomeye ndetse n'ibyavuzwe ko bagomba kuva mu mujyi wa Goma na Bukavu, bikaza kuba byo cyangwa ni strategy n'ubundi y'uburyo kugira ngo barebe buryo ki berekana ko basa nk'abagiye bava mu bice bigiye bitandukanye bagasaba n'ubundi nk'uko twagiye tubona bamwe, kuko aba bagabo ba FDL bagarutsweho, biragaragara yuko bagarutsweho n'ubundi muri iki gihe. Bwana Bizima, wenda ugereranije urabona muri ibice bya Warikare ndetse binavugwa ko na hano za Mweso na Kicanga hose ubona yuko ariho hasigaye kugira ngo iri huriro rya AFC/M23 rigende ritanga uduce tw'abandi, kuko abandika ibinyamakuru tubona bivugwa ko n'ubundi ari ibyo bandika nyine ko baba bari gutanga ibice bya leta y'i Kinshasa. Bwana Bizima, urabona ibi bintu bisigura iki aho ngaho? Ibyaba bigiye, bamwe bati intambara nibwo igiye gutangira, abandi bati iherezo rya AFC/M23 ryaba rigiye kurangira. Wowe uri kubibona ute Bwana Bizima? Amakuru ahari nuko nta muryango mpuzamahanga cyangwa se igihugu runaka kigeze gitangaza ibi bice biri busubizwe cyangwa ibirometero, ahubwo ibi bice bigenda tubona bisubizwa n'ayo 23 ku buryo bwayo idatanze amakuru, ndetse nta n'uyitangiye amakuru, kuko ntabwo baba barwanye ngo bakuwemo, ntabwo haba hasohotse itangazo ry'igihugu runaka cyangwa umuryango mpuzamahanga runaka ngo bababwiye kuvamo, ahubwo twe twumva ngo bavuye muri aka gace, ntabwo tumenya impamvu. Ariyo mpamvu twanariza tukivugira byinshi, ariko buriya abasesenguzi nyaho baravuga bati tuvuge ibyacu, ariko amakuru nyirizina nyayo ntawo kuyashinga hagati uhari, kuko nta n'umwe uba waganiriye na M23 ku buryo bakubwira intego na misiyo yabo bafite kuri ibi ngibi. Rero niyo mpamvu ubu hariho byinshi bigenda bishidikanywa, kuko nk'ubu ku minsi nk'ibiri isa n'itambutse ubwo hasubizwaga tuno duce two muri Warikare, urabizi ko habaye ikibazo gikomeye cyane cy'uko Wazalendo na FDL zaje gukaba ibice basaga naho bita ko bavuyemo, iza kurangira bahuriyemo na mbushi zikomeye, baraharatirwa bikomeye cyane, ndetse bisa naho bibatunguye ku buryo ubu ngubu tuvugana igice cyose bavamo, niyo byaba ari iby'ukuri nta fosi n'imwe yapfa kuhinjira uko yiboneye nk'uko byageze muri kiriya gice, kuko n'ubu ibi bivugwa muri aka gace bagenda bavuga ko bari buze kuvamo, kandi byitangarijwe na M23, ariko ntabwo irabishyira mu bikorwa, kuko yashyizeho icyitwa ngo FARDC ibaye yubahirije ibi bikorwa nibwo biri bukorwe. Rero ntabwo irakira ku kadomo ko icyo kintu cyabayeho, gusa ibisa n'iyatanze amakuru natwe tukabona byinshi tuvuga
ariko ntabwo ari ibintu byari byashyirwa mu bikorwa. Ikiriho rero kuri ibi byo gusubira inyuma bagenda batakaza ibice bimwe na bimwe kandi byagiye bigaragara za Rubiru naho Walikale harimo uduce twinshi tumaze kugaragaramo, ariko ntawamenya intumbero yabyo iyo izwi na M23 kuko yaba ari ibivuye mu mahanga ari ku mabwiriza y'ibihugu bikomeye cyangwa se umuryango mpuzamahanga, yaba ari kuri bo bwite yaba ari kuri FARDC, ntawamenya ikiri hano. Gusa ikimaze gusa n'ikigaragara muri ibi ni uko hashobora kuzabaho imirwano ikomeye cyane ku rwego rwo hejuru mu minsi iri imbere. Yes, ngaho rero tubwire ibya Plaine de Ruzizi uko biramutse, ndetse uyarekera no mu Minembwe bwana Bizima, ubundi update zo ziba ari akagaruka, tuze kongera ko twabdating abakunzi ba Kigali News. Mu Minembwe abari womera ikiriyo nuko operasiyo zikomeje cyane ku ruhande rwa FARDC na coalition bari kumwe, ndetse n'indege zikaba zigikomeje kwinjira mu birere bya Minembwe cyane mu duce dutandukanye, yaba drone zirasa yaba ari iz'ubutasi zigenda zishakisha amakuru y'aho force ziherereye za M23 ndetse n'abaturage. Ubona ko ari igikorwa FARDC yahagurukiye cyane gikomeye, ariko bijyanye n'amakuru ari kuva kuri M23 nuko uburyo bibasiye iki gice cya Minembwe, ndetse ubona ko ari n'ibintu byabarambiye ku rwego rwo hejuru, bamaze gufata umwanzuro ko nabo ubwabo bagiye gutegura operasiyo, kandi bimaze kugenda bigaragara cyane bijyanye n'ingabo ziri kugenda zisukiranya muri ibi bice, kuko hari amakuru yizewe kandi ahagazweho yuko hamaze kwinjira ingabo nyinshi cyane ziri hejuru y'ibihumbi 2, kandi ubona ko zifite icyerekezo cyo kujya muri ibi bice. Ubona ko byabaye ingorabahizi cyane bijyanye na drone zirasa y'amanywa nijoro, uburyo ubona ko nta muntu uriyo, yaba pozisiyo za M23 zikirwaneho bahagahenge cyangwa se abaturage bo muri iki gice cya Minembwe. Rero ni ikintu ubona gikomeye M23 yabaye nk'aho ishaka gushyiraho akadomo, kuko ubona ko iyi operasiyo isa naho yabazengereje cyane, kandi uko iminsi igenda yicuma ariko hari kugenda birushaho kuba bibi cyane ku ruhande rwa M23 ndetse na Twirwaneho. Yes, mu mujyi wa Uvira aho byifashe bite bwana Bizima, tuzamuka Plaine de Ruzizi? Reka mbihuze hamwe kuko ni ibice bimwe nubwo bisa n'ibitandukanye. Ubundi muri Uvira bwite nta bintu bidasanzwe bihaba uretse operasiyo no kwitegura na movement nyinshi y'ingabo ziba ziri i Burundi, izindi zijyayo cyangwa se zerekeza muri Baraka. Ariko muri Plaine de Ruzizi niho hari igikorwa kijyanye no kuba haba operasiyo z'akanya gatoya, mu buryo ubona M23 isa naho yabazengereje muri ubwo buryo, kuko yo yanze kurasa nk'ibakura muri ibi bice bya nyabyo, ahubwo igaba igitero gito gito byo kugenda bisa naho byibasira ibikorwa byabo by'ingenzi ndetse n'uduce tw'ingenzi. Bamara kugera kuri mission yabo bagahita bakora wiziro ku buryo imirwano yahita irenza isaha cyangwa iminota 40. Rero ikimaze kubera ahangaha ni ukubona ko babaye nk'aho bagiciye, nuko imbunda zikomeye cyane FARDC yari yasa naho yegereje ibi bice bisatira igice cya Plaine de Ruzizi ku mirongo y'imbere ku rugamba. Inyinshi barazihungishije ndetse inyinshi zikaba nazo zarahangirikiye. Rero ubu ni agace kari zone ubona ko haramutse habaye imirwano ikomeye kugira ngo haboneke imbunda ihenze cyane y'umusada, igomba guturuka mu bice by'inyuma cyane, ndetse mu mujyi usatira i Burundi ku mupaka, ku buryo ubona ko baba bafite ikikango bijyanye na operasiyo nyinshi za M23 zimaze gusa naho zibangiriza. Ikiriho kindi ni uko M23 muri iki gice cya Kabunambo no mu misozi yacyo amaze kujya ingabo nyinshi cyane ku ruhande rwa M23, aricyo FARDC na coalition bari kumwe babaye nk'abyo byikangaho cyane ko ushobora kuba hari umugambi karundura bafite wo gukora muri iyi minsi bijyanye n'izi ngabo ziri kugenda ziyongera mu bice bidasanzwe, kuko nk'aka gace babaye nk'abinjiramo kari agace kigenga, kuko nta ngabo za FARDC zari zikarimo, ariko ubona ko kari agace k'ingenzi kuko gasa na kunamiye ibi bice byo hasi, kandi biri kugaragaramo
pozisiyo nyinshi za FARDC ku buryo basa n'aho bari hejuru. Ni ikintu ubona ko bari gutegura ibintu byinshi cyane, ariko no ku ngabo z'u Burundi zose ziri muri Plaine de Rusizi, yaba hakurya y'umupaka cyangwa hakuno, ubona ko nazo zose imbunda z'imisada zihari zose zireba muri iki gice cya Plaine de Rusizi, ndetse ugasanga n'iziri mu bice bya FARDC naho iziri kure zose zitari zireba muri ibi bice. Rero habuze umunsi nyirizina wa nyawo ku ruhande rwo ariko rwose watinyuka gusa naho akora igikorwa nyirizina, ubona ko FARDC yabaye nkaho imaze gusa naho ijya gushyira imbaraga mu minembwe cyane kuruta ko Plaine de Rusizi babona ko bakomye rutenderi ishobora kubaviramo kubatakaza, kandi bakaba barabonye M23 yarifashe kuba yagaba ibitero bikomeye, nabo bibaha agahenge ko gusa n'abatujeho, ariko baba biteguye iteka ryose ko haba sabotage M23 nk'uko isanzwe bagabaho ibitero by'urukerera bya buri munsi. Yes, nibyo Bwana Bizima, amakuru duhaye neza arasa n'ayabanda kavazi baduhaye, ariko biravugwa yuko umutwe wa AFC M23 mu masaha y'ijoro ku munsi w'ejo batwitse imodoka za FARDC. Ibi bikaba bikomeje kugenda bigaragara nyuma yuko batwitse n'imbunda rutura z'uyu mutwe bahanganye. Bwana Bizima rero, nkundira ngushimire mwifuriza igitondo cyiza. Yego, urakoze. Yes, namwe bakunzi ba Kigali Real News, reka mbashimire mbifuriza kugubwa neza muri iki gitondo. Abemera icyumweru mbifuriza amateraniro meza ndetse no gusoza weekend nziza kubaryoshya, nihanganisha bikomeye abarwayi ndetse n'abari muri zone y'intambara n'abafite ibibazo. Ciao, Imana ikomeze ibane namwe.